Urubyiruko rwinshi, benshi mujya muvuga ngo sida ni agisida mu zindi. Hoya, sida ntabwo ari agisida mu zindi, kuko uyirwara kenshi aba yabigizemo uruhare. Niba wumva ufite ikibazo utekereza ko wahuye n'ubwandu, nta mpamvu, ikibazo cyarakemutse. Gana muganga ukwegereye, aragufasha, araguha imiti ikurinda kwandura ubwandu bwa virusi itera sida. Hehe n'ubwandu bushya bwa virusi itera sida! Dufatanyirize hamwe kuburwanya, maze twese tubeho mu mutekano, turi mu buzima busesuye buzira umuze. Nahawe rero ni mu kiganiro kuri channel yacu Miss Oni, aho tukubwira uburyo kwa muganga tugufasha ugaca ukubiri n'ubwandu bwa virusi itera sida. Nyarukira mu kiganiro umenye uko bigenda. Niba utarakora subscribe kandi nayo turayikeneye, subscribe, tubane umunsi ku wundi mu biganiro bivuga ku buzima, ku nama zivuga ku buzima, na cya kibazo cyose wumva udasobanukiwe, turi hano ngo tugusobanurire. Tubaze tugusobanurire.